Ici, Namadeva. Iyi ni Sinamateka TV. Nge nitwa Shaddad Habimana. Uyu munsi mu kiganiro Sinamateka tugiye kuvuga ku bibazo byabaye ku kaga kagwirira ingoma y'u Rwanda mu mwaka w'1896. Igihe Rutarindwa yahirikwaga ku ngoma n'intambara rucuncu niko benshi bayise. Ubu icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana muri ibi biganiro byacu. Bahaye ikaze umwami Kigeri Rwabugiri niwe wabarwaho ibyakurikiye itanga rye mu mwaka w'1895. Mu bisanzwe Kigeri Rwabugiri yari umwami w'indwanyi, dore ko n'ikivugo cye kibyivugira ko yari inkotanyi cyane. Amateka avuga ko uyu mwami yari azi gutegura buri kimwe yakoraga mu kuyobora igihugu neza. Gusa bamwe bavuga ko uyu mwami warambye ku ngoma ibi yabikoraga mu iterabwoba rihambaye, nubwo nta kibihamya kiri mu bitabo uretse ibyagiye bivugwa n'ababayeho ku ngoma ye, ni ukuvuga ababayeho hagati y'umwaka w'1863 ubwo yimbaga ingoma kugeza mu mwaka w'1895 ubwo yatangaga. Bivugwa ko ku mpera z'ubutegetsi bwe yaranzwe no kugerageza kubungabunga ibyo yari yaragezeho, harimo kurinda ubutaka bwose igihugu cyari gifite, dore ko u Rwanda rwageraga ku kiyaga cya Rwicanzige Lake Edward iherereye mu burengerazuba bwa Uganda kuri ubu. Ndetse u Rwanda rwarakomeje ruraguka rugera hafi ya Uvira mu Bunyabungo, ubu ni muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Kubungabunga ibyo yagezeho byatumye umwana we Rutarindwa ahabwa inshingano hakiri kare, harimo no kuzamusimbura ku ngoma mu gihe azaba atanze. Rutarindwa yatangiye gutegekana na se afite imyaka 20, ni ukuvuga ko hari mu mwaka w'1889. Ibi byakozwe byihuse cyane kuko Rwabugiri yashaka gusubizaho imigenzo ya mbere, aho iyo migenzo yavugaga ko umwami Mutara yagombaga gutegekana na Kigeri, bikaba bitarakozwe ku ngoma ya Rwabugiri. Kose umwami Mutara Rwogera yatanze Rwabugiri akiri umwana muto, mu byatumye anitwa umwana ugicigatiye aho bavugaga igihugu, dore ko Rwabugiri yari yabaye umwami afite imyaka 7 gusa. Gusa mu gwimika kwa Rutarindwa nyina yari yarishwe, byatumye ubwo yimikoga yarahawe umugabekazi w'umutsinderano. Rwabugiri bivugwa ko yaganjwe n'urukundo yakundaga Kanjogera, maze abari we agira umugabekazi. Mu migenzo y'ubwiru bivugwa ko iyo umwami yajyaga kwima yabaga adafite nyina umuberaga umugabekazi, yagombaga kuba nawe akomoka mu bwoko bumwe na nyina kandi adafite umwana ushobora kuba yaragwa ubwami. Ibi rero byari binyuranye na Kanjogera byose uko ari bibiri. Ntiyari umukonokazi nka nyina wa Rutarindwa, kandi nawe yari afite umuhungu Musinga. Kanjogera yari umwega mu muryango w'abakagara, byumvikana ko nta ngingo n'imwe murengera yari afite yari kumugira umugabekazi, ariko akaba yari inkundwa kaza kuri nyiri Rwanda umwami Kigeri Rwabugiri muri iyo myaka. Hari n'abandi bemeza ko ibi Rwabugiri yabikoze agamije kwegereza abega ingoma. Rwabugiri yatanze mu mwaka w'1895, yatangiye Ibushi aho yari ayoboye igitero bari bagabye ku Bushi ku kirwa cya Ibinja. Byumvikane ko imihango yo kumutabariza yabereye Rutare, isojwe nibwo ku mugaragaro ubutegetsi bushya bwagiyeho. Byari byoroshye kujyaho k'ubwo butegetsi kuko byari byarateguwe kera, Rwabugiri yarabinogeje. Gusa nyuma haje kuba ikibazo cyaje kugena ahazaza h'ingoma ya Rutarindwa nyuma y'amezi make yimye. Igihugu cyitwaga Congo Free State cyangwa se leta yigenga ya Congo cyari igihugu cy'umwami Leopold wa kabiri w'Ububiligi. Muri icyo gihugu hari haradutse imwe mu migumuko ikomeye, maze umurieto na w'Umubiligi ayoboye izindi ngabo nyinshi z'abakongomani b'abirabura baje kwigarurira agace ka Shangi muri Cyangugu y'ubu ngubu. Icyo gihe ibwami bafashe umwanzuro wo kohereza indwanyi zimwe za mbere zari zirangajwe imbere na Bisangwa ndetse na Muhigirwa
kugira ngo babashe kujya kwirukana abo bari bagabye igitero ku butaka bw'u Rwanda. Ingabo z'u Rwanda zatsinzwe ruhenu bitewe n'ikinyuranyo cy'abarwanaga nabo. Muri iyo mirwano, ingabo z'u Rwanda zakoresheje intwaro gakondo nk'amacumu n'imyambi mu gihe barwanaga n'abafite imbunda ziturika. Abenshi bahasize ubuzima harimo na Bisangwa ubwe. Bisangwa akaba ari we wari uyoboye izo ngabo. Ibi ni nako byanakomezaga kugabanya abari kurwana kuri Rutarindwa mu gihe byari kumukomerana. Binagaragaza ingufu nke ku bwami bwe mu kubasha guhangana n'ingabo z'abazungu mu gihe zaba zigabye ibitero ku Rwanda. Nubwo icyo gihe ubwami bw'u Rwanda bwari bwarafashe umwanzuro wo kutazigera burwana n'abazungu na rimwe, bitewe n'ibyo bari barakuye mu burasirazuba bw'u Rwanda hari igihugu cya Tanzania kuri ubu. Dore ko ubwami bwaho ikaragwe bwari bwarabashije kuburira Rwabugiri ko abazungu bafite ibitwaro kunaramuka agerageje kubarwanya bizamubera ibindi bikomeye cyane. Uku gucika intege kuri Rutarindwa kwatumye Ruhina Nkiko na Kabare bavukanaga na Kanjogero ari umugabekazi bafata umwanzuro wo kwigarura ubutegetsi bagahirika Rutarindwa. Umugoroba umwe mu kwezi k'Ukuboza umwaka w'1895 hari inama yari igamije guhirika ubutegetsi irimo ibera hafi y'ingoro y'umwami Mibambwe Rutarindwa yari iherereye ku Rucuncu mu karere ka Muhanga kuri ubu hafi y'umukinini. Nibwo amasiri bari bemeranyijweho yakozwe maze umwami Rutarindwa agabwaho igitero n'ingabo z'abega zazishyigikiye Kabare na mwene nyina Ruhinda Nkiko. Ingabo z'umwami zagerageje kwirwanaho ariko ziraneshwa kuko abenshi mu bari inyuma ye bari baraguye ishangi mu ntambara n'abazungu. Abonye nta yandi mahitamo, Rutarindwa n'umuryango we bitwikiye mu nzu aho gufatwa n'ababisha bari babagabyeho igitero cyo kubanyaga ingoma. Kanjogera n'umuhungu we Musinga bimutswe ku mugaragaro muri Gashyantare umwaka w'1896. Gusa hari bamwe mu biru banze kwemera umwami mushya, abo bose barishwe. Nyuma y'iminsi myinshi habaye iyo kudeta ya Rucuncu hagiye haduka imyivumbagatanyo mu gihugu aho benshi bagiye batemera umwami Musinga na nyina Kanjogera nk'aho igikomangoma Muhigirwa we yakuye ingabo ze mu ngabo za Musinga, nawe ubwo kandi yari umwana w'umwami. Gusa nyuma yaje kwiyahura nyuma yo kugerageza guhangana n'ingabo za Musinga. Kwigumura kwa Muhigirwa kwakurikiwe n'ukundi kwigumura mu bindi bice bitandukanye by'igihugu nk'igice cy'Urukiga, Ubugoyi, Ubushuru ndetse na Kingogo. Hadutse ukundi kwigumura mu gice cya Gisaka, dore ko ako gace kari karigaruriwe n'u Rwanda mu gihe cy'umwami Rwabugiri, ndetse abenshi bagiye bashaka kuyoboka Muhumbika. Abandi baje kwigumura ku ngoma ya Musinga harimo na Ndungutse. Ndungutse nawe akaba yarivugiraga ko yari umwana wa Rwabugiri, ndetse yanaje kugambanira Rukara rwa Bishingwe washinjwaga gushyira ku wakajwiga umupadiri witwaga Rupias. Uyu mupadiri Rupias Abanyarwanda akaba ari we bitaga Rugigana. Haje no kwaduka indi nyeshyamba mu bice by'Urugezi, inyeshyamba ikaba yaritwaga Abasebya. Abasebya nawe ntiyemeraga Musinga, ariko ku bufatanye n'ingabo z'Abadage hamwe n'indugaruga za Musinga uku kwigumura kose kwarahoshejwe. Kubera ko gufatanya Musinga asa n'uwemeye ibyo yasabwaga n'abakoloni b'Abadage usibye ibijyanye no guhindura imyemerere. Imifatanyirize yabo yaje no kwigaragaza mu gihe Abadage bari baratsinzwe bakavanwa mu Rwanda ndetse n'umwami Musinga agacibwa. Hari inkuru zavugwaga ko mu gihe Musinga yari Moba yaba yaragiye yandikira amabarwa atandukanye Abadage ababwira akaga yahuye nako, ndetse no mu birari bivugwa ko yumvaga ko ashyigikiye Abadage barwanaga mu ntambara n'Abanyaburayi. Hari aho inkuru zivuga ko Musinga yaba yarandikiye Abadage zimwe mu ntero zaje kumenyekana, aho yagize ati: "Ese ntimwamenyera amakuru ya Hitimana n'Abadaha?" Abaje gusesengura ibarwa banzuye ko aha umwami Musinga yabazaga aho Abadage yitaga Abadaha bari bageze batsinda, hanyuma Hitimana akaba yari Hitler, nubwo nta cyemeza ko ari cyo. Ibi kandi ngo akaba yari bandikiraga yizera ko igihe bazabatsinze bazamusubiza ku ngoma. Musinga yaciwe mu Rwanda mu mwaka w'1931.
ubwo yakomezaga kutumvikana n'abakoloni b'Ababiligi bari barasimbuye Abadage mu Rwanda. Yabanje gucirirwa icyangugu nyuma yoherezwa imoba muri Kongo Mbiligi. Umwami Musinga yaje gutanga mu mwaka w'igihumbi 1940 azizwe ikirago ndetse n'agahinda ko kuba yaranyazwe ingoma. Atanze umugogo we waje kujyanwa mu Bubiligi kugezana n'ubu kaba ari hukiri. Iyi niyo rucuncu mwumva mu mateka. Mukomeze kugira ibihe byiza, munakomeza gukora subscribe kuri ishene yacu Isi n'Amateka TV. Amahoro. Isi n'Amateka.